Ibihe byiza abanyarwandakazi, amahoro y'Imana bane namwe. Mu mwaka wa 2023 mu muziki w'u Rwanda habaye ibikorwa byinshi, habaye ibitaramo mpuzamahanga bitandukanye nka Giant of Africa, yazanye Davido, Tiwa Savage, Diamond Platnumz n'abandi bahanzi batandukanye mu Rwagasabo. Habaye Trace Music Award, yazanye Rema n'abandi bahanzi batandukanye mu Rwanda. Habaye Move Africa yazanye Kendrick Lamar mu Rwagasabo. Iwacu Muzika Festival nayo yarabaye, izengurutse abahanzi batandukanye mu ntara zitandukanye zigize igihugu. Abahanzi basohoye indirimbo zitandukanye bamurika amarubumu, bakoze ama featuring n'abahanzi bo mu Rwanda ndetse n'abo hanze, bakora ibitaramo mu Rwagasabo. Mu mwaka wa 2023 abahanzi batandukanye barakoze, hakama bakoze kurusha abandi, ubundi mena banakwiye n'imidari. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kureba ku bahanzi 10 bakoze neza kurusha abandi mu mwaka wa 2023. Gusa uko turabakurikiranya bishobora kuba atari ko wenda we wabakurikiranya, bityo uraza kutubwira uko we wabakurikiranya, cyangwa se tubwire uti uyu mwamushyizemo wenda ntiyarabikwiriye, cyangwa uti ngewe nakongeramo uyu. Bityo nawe uraza kutubwira uko byumva, uko twabakurikiranyije n'uko wabakurikiranya. Umuhanzi rero wa mbere wakoze kurusha abandi mu mwaka wa 2023 nta wundi ni Kibamba Kibaruma Munyakazi, Bruce Melody. Umwaka wa 2023 Bruce Melody yakoze ibikorwa byinshi byatumbagije izina rye ku rwego mpuzamahanga. Mbega umwaka wa 2023 wamuhaye fondation nziza agomba gukomerezaho, akomeza atumbagiza umuziki we hanze y'u Rwanda. Yakoze indirimbo zitandukanye, by'umwihariko yakoze ama featuring atandukanye. Yakoze indirimbo When She's Around yakoranye na Shaggy, yakoranye na Paraso, yakoranye na Bahati wo muri Kenya, yakoranye na Harmonize mu ndirimbo Zanzibar, yakoranye igitangaza na Juno Kizigenza, yakoranye na Rose Khan ndetse na Element muri Food Etoile. Yanakoze n'izindi ndirimbo zitandukanye. Ibi byameshe ko ari we muhanzi watwaye Trace Awards mu bahanzi bo mu Rwanda. Ndetse uyu mwaka Bruce Melody nk'uko twabivuze yatumbagije izina rye ku rwego mpuzamahanga, akaba yaragaragaye mu bitaramo bitandukanye mu Rwanda, mu bihugu by'ibituranyi by'u Rwanda ndetse n'ikota Masimbi hakurya y'amazi, aho yagaragaye mu bitaramo bitandukanye n'abahanzi batandukanye. Akora ibitaramo muri iHeart Radio Single Bar Tour, anakora n'ibindi bitaramo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbega umwaka wa 2023 Bruce Melody yabaye Munyakazi nk'uko asanzwe abigenza. Umuhanzi wa kabiri wakoze kurusha abandi mu mwaka wa 2023 ni Israel Mbonyicyambu. Israel Mbonyicyambu mu mwaka wa 2023 yakoze indirimbo nyinshi, by'umwihariko indirimbo ziri mu rurimi rw'Igiswahili, bituma yigarira akarere k'Iburasirazuba, by'umwihariko kubavuga ururimi rw'Igiswahili. Umuhanzi Israel Mbonyi yasohoye indirimbo nyinshi ziri kuri album ye yise nk'umusirikare, harimo nka Nasiri yatumye akundwa cyane muri Kenya, ku buryo muri Kenya bamukunda cyane. Hari n'abavuga ko byanze bikunze ngo ari umunyakenya, ngo bakumva ko akwiye no kuba yahabwa ubwene gihugu, dore ko n'abanyapolitiki bo muri Kenya bamukunda. Nka William Ruto yavuze yuko amukunda, anamuha ubutumire ku giti cye, ndetse n'uwahoze ari vice perezida wa Kenya nawe yavuze yuko akunda indirimbo ze. Mbega abantu bumva ururimi rw'Igiswahili bakunze ibihangano bye, kandi asoje umwaka akomeza gutumbagira. Yasohoye indirimbo nyinshi zitandukanye harimo nka Nasiri, Marengo, Tugumane n'izindi. Akaba yanakora igitaramo muri Arena, aho yakubise iruzura, kandi nk'uko bimenyerewe niwe nyiri Arena niwe uyuzuza mu buryo bworoshye. Muri iki gitaramo bikaba bivuga ko yakoreye amafaranga arenga miliyoni 100 z'amafaranga y'u Rwanda. Indirimbo ye ni Nasiri kandi yanabaye indirimbo yakunzwe mu karere k'Iburasirazuba, bikuraho Enjoy yari imaze kwigarura imitima ya benshi. Bivuga ko umuntu ubasha guhangara Diamond Platnumz ari icyamamare. Umuhanzi wa gatatu wakoze kurusha abandi mu mwaka wa 2023 ni Juno Kizigenza. Juno Kizigenza rutwitse muzi, mu mwaka wa 2023 yakoze ibikorwa byinshi. Yashyize hanze album ye yise Yaraje, yakoranye n'abahanzi batandukanye, anitabira n'ibitaramo bitandukanye. Album ye Yaraje na album y'ibihe byose, kandi ikabona album y'umwaka. Iriho indirimbo 17 wumva kuva ku ndirimbo ya mbere kugeza ku ndirimbo ya nyuma. Nta ndirimbo nimwe bitanyura amatwi muri izi ndirimbo 17. Abayumvishe bose bava ku ndirimbo ya mbere bakageza ku ndirimbo ya 17, bavuga ko zose zikoze neza.
Mu mwaka wa 2023 kandi yanakoze na featuring n'abahanzi batandukanye barimo Your Love yakoranye na Dramati ndetse na DJ Pole, yakoranye na Bwiza indirimbo bise Soja, akorana na Neringabo Kaoma ndetse n'izindi ndirimbo zitandukanye. Umuhanzi wa kane wakoze mu mwaka wa 2023 kurusha abandi ni Dani Nanone. Dani Nanone mu mwaka wa 2023 yerekanye ko ari umuhanzi w'icyamamare, dore ko aribwo yagarutse mu muziki yari yaragiye kwiga kugira ngo azawugarukemo yemye, hanyuma mu kugaruka yerekana ko ari we nyiri umuziki, arongera araboostinga yigarura imitima y'abakunzi be. Yanamuritse album ye yise Iminsi Myinshi, album yakunzwe cyane, ikaba iriho indirimbo yakoze mbere yuko ajya kwiga ndetse n'izindi yakoze nyuma yuko agarutse mu muziki. Indirimbo zakunzwe cyane mu mwaka wa 2023 harimo Nasara yayikoranye na Ariel Ways, harimo na Confirm, hakabamo na My Type. Izi ndirimbo zakunzwe cyane za Dani Nanone mu mwaka wa 2023. Umuhanzi wa gatanu wakoze kurusha abandi mu mwaka wa 2023 ni Aline Sano. Mu mwaka wa 2023 Aline Sano yatumbagije umuziki we, atumbagiza izina rye, yerekana ko ari umuhanzi ubikwiriye. Yashyize hanze album ye yise Rumuri, na album iriho indirimbo 13 mu myaka 5 amaze atangiye umuziki, yerekanye ko ari umuhanzi w'icyamamare. Yanasohoye n'izindi ndirimbo zitari kuri album nta biryoha bisangiwe, ndetse akomeje no gukora izindi ndirimbo. Mu mwaka wa 2023 kandi Aline Sano yasohokeye u Rwanda mu bihugu bitandukanye mu maserukiramuco atandukanye, akomeza azamura idarapo ry'u Rwanda mu bihugu bitandukanye. Umuhanzi wa gatandatu wakoze kurusha mu mwaka wa 2023 ni Bwiza. Kuva uyu mukobwa yakwinjira mu muziki, Bwiza nta mwaka n'umwe yigeze aruhuka. N'uyu mwaka wa 2023 yerekanye ko ari umuhanzi ubikwiye. Mu mwaka wa 2023 yashyize hanze album ye yise My Dream, na album iriho indirimbo zitandukanye zanyuze amatwi abazumvishe, harimo nka Nobody yakoranye na Double J, Dumi, Cinema yakoranye na Chris Easy, ndetse yanakoze n'izindi ndirimbo nyinshi zitandukanye. Akomeza kwerekana ko umuziki awufite mu biganza. Uyu muhanzi kandi yari no mu bahanzi bahataniye Trace Award mu bahanzi bo mu Rwanda, iyo yatwawe na Bruce Melody. Umuhanzi wa kendwa wakoze kurusha mu mwaka wa 2023 ni Mr Spectacular Kenny Solo. 2023 Kenny Solo yakoze mu bikorwa byinshi, yashyize hanze EP Stronger Than Before, iriho indirimbo nka One More Time yakoranye na Harmonizer, ndetse yanakoze n'izindi ndirimbo nyinshi zitandukanye yakoranye n'abandi bahanzi nka Mama Roda yakoranye na Calvin Mbanda, Igitangaza yakoranye na Juno ndetse na Bruce Melody. Kandi Kenny Solo yanakoze ibitaramo bitandukanye mu Rwanda no hanze yarwo, muri Canada no mu Burundi. Indirimbo za Kenny Solo ntabwo zikundwa mu Rwanda gusa, dore ko yanahawe igihembo mu bihembo byo muri Ethiopia byitwa Oda Award, nk'umuhanzi wo mu karere k'Iburasirazuba ufite indirimbo zikunzwe muri Ethiopia. Umuhanzi wa munani wakoze kurusha mu mwaka wa 2023 ni Chris Easy. 2023 Chris Easy yakomeje gukora umuziki nk'uko asanzwe abigenza, yakoze amahiti arongera akora amahiti, nta ndirimbo ye yigeze iflopinga. Yakoze Stop, akora Edeni, anakora n'abandi bahanzi batandukanye nka Bwiza bakoranye Cinema, Bana yakoranye na Shafi, Lara yakoranye na Kiriku Akiri, ndetse yanakoze n'ibindi bikorwa bitandukanye. Umuhanzi wa cyenda wakoze kurusha mu mwaka wa 2023 ni Tom Cruise. Mu mwaka wa 2023 Tom Cruise yashyize hanze indirimbo zitandukanye ziri kuri album ye yise Essence. Izi ndirimbo zirimo Voice Note yakoranye na Bulldog, ni Kamena yakoranye na Fireman, Be My Teacher, Fly Away, Mariwe, Dori n'izindi zitandukanye. Umuhanzi wa 10 wakoze kurusha mu mwaka wa 2023 ni Yago Pondat. Yago Pondat mu mwaka wa 2023 yasohoye indirimbo nyinshi zitandukanye, ashobora no kuba ari mu bahanzi nyarwanda basohoye indirimbo nyinshi muri uyu mwaka. Yago Pondat yashyize hanze album ye ya mbere yise Suwejo, na album yashyize hanze mu mwaka umwe yaratangiye umuziki. Iyi album Suwejo iriho indirimbo zitandukanye nka Suwejo yakunzwe cyane, Vis-a-vis, Original Copy, Ni Waneza yakoranye na Inyogoye, Alright,
Bedroom Calypso, Yawe, True Love n'izindi. Yago kandi yakomeje kwerekana ko umuziki agiye gukomeza kuwutumbagiza, agakomeza mu bahanzi bakora kandi bafite amazina akomeye mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Aba ni abahanzi rero twabonye bakoze kurusha mu mwaka wa 2023, gusa nkuko twabivuze ushobora gusanga we wabakurikiranye ukundi, watubwira uko we wabakurikirana cyane wabakurikiranya gutya, ariko ugendeye ku bikorwa bakoze, cyangwa ukatubwira umuhanzi wumva ukwiye kuba muri aba bahanzi utabonetsemo, uraduha ibitekerezo uko byumva. Soje mbifuriza umwaka mushya muhira wa 2024 uzabera umwaka w'amata n'ubuki.